Namwishe yewe kumwishe. Kubera amafaranga ndamwishe we. Yesu, Yesu, uziko mwishe. So ndakora iki koko? Ntakundi we, ngiye gucika mve hano. Munsi ni bide yanjye kabisa, kuva bajyanye nta n'ikintu waza mbwira. Bari abaginga bose bagomba kuza tugasangira. Bagaramfurere mba mbona zamugonze, ntabwo azi ngo ninuzuza imyaka ryara, bari aho yasamye gusa. Tugomba gusangira ino mvangisha, ahubwo narangiroze ntari kumutumira ngewe nta mikino n'imbaga. Ko ni na byinshi mwana, kandi si ikirayi kimwe kimwe kabisa. Iyi ni iyanjye, akanama agomba amazi amazina bahaza bihereza izabo. Urumva ni ukujya kubazana tugasangira. Iyi bici yari inyishe ariko se noneho yagiye ihera. Nta kindi kintu namutwara ndi kubona. Kalisa! Kalisa! Uyu mungu nta kirara mu rugo. Umwana ari hehe? Mbona warakaye, ni iki? Urabona ntarakaye se? Byatari. Kandi ndimo guseka. Ibyo byatari pe. Gusa ari njyewe ntabwo warakara se? Ariko ke urumva ntananirwa kurakara n'ibintu umaze iminsi ukorera aha ngaha muri ino nzu. Ntabwo nagusabye imbabazi, nari nzi ko byanarangiye ibyo ngibyo, kandi urabizi ukuntu tubanye, twabanje kubivuganaho. Nari nzi ko nagusabye imbabazi ibintu byarangiye, ariko ndacyabona ibintu. Nyine kuri wowe tu, kuri wowe nyine, kuri kote yawe byararangiye. Kumva ko byarangiye pe, ni ukuri kw'Imana. Aseke, uzi ukuntu ngukunda sha. What? Uzi ukuntu ngukunda, kandi ni ukuri iyo umbwira ngo uri gushaka amafaranga muri biriya bintu ntabwo mba mbishaka rwose. Walayi kuzana noneho umugabo hano koko? Ariko se reka mbwire, byonyine iyi nzu yishyurwa angahe? Si uyazi? Ni kwa mugabo, ibyo ni ibicupa, hagarara aho ngaho. Debora! Enda hano. None se umuntu uri kumva yabigenza gute? Nawe mbwira, kunkunda wenda. Ntabwo mbizi, wasanga aribwo mbimenye cyangwa se. Ntabyo uzi ubona se ahubwo? Nanjye rega nagukunda, ariko ubuzima tubayemo ntabwo bitwemerera gukundana pe. Ni ukuri kw'Imana pe, ntabwo mbibona, ntabwo uba ubibona se? Ubwo buzima tubayemo kweri. Umva, ndeba, ariko urabona ndi umusore muto, n'amabuye ntabwo nayikorera, ariko ino nzu tukayishyura, ariko aho kugira ngo rwose ukore biriya bintu, wakihanganye koko bebe, twara ibintu gahoro basi, ngukunde nawe nkunda, sibyo? None ukwezi nigushira tutishyuye inzu, nzagumya ntwara ibintu gake? Ego bebe, biragoye pe, nawe ubyumve ko bigoye. Nta kazi ngira, nawe ntako ufite. Sinzi kabisa. Ariko ntarebe. Se ntabwo kandi mbanza usigaye unca inyuma. Ese kuguha no kuguca inyuma bihuriye? Sibundi ababyeyi n'abahari, umukozi nawe uraba. Ni ibintu biryoshye. Barasangana nawe maze neza. Petit frère, ese ibi ni ibikira? Wowe mwana, icara urye ugabanye umunwa. Karimo amakanya menshi se mwana. Se wakicaye mwana, dore n'umuturanyi yaje. Byose habaye. Iyo mba nakoze umutima. Aha se, aba ni data. Pastor. Hano habaye iki? Barase. Bakristo, hano habaye iki? Mureke tuba tunabisengera. Pastor. Se. Ntimukarye ibintu bidasengeye. None se. Mureke mudasenze. Ndabona ari aba baniga, ari abapagani. Senga, hari igihe wari gusengera. Hasi babaginga. Mureke dupfukame dusenge. Mbega mwana. Bimeze bite mwana? Iyi ni imyaka. Gara hano mwana. Gusa ako petit frère, uri ibyatsi. Kubera iki ukoresha anniversaire n'umbwira? Iyo se ni Anniversaire. Niko mwana, ntabwo nabaguma. Anniversaire bitunguranye se? Anniversaire bakora anniversaire, bateka ibirayi ba ni imvange nyamvange. Ntabwo bari bambaye. Ibirayi. Njye none yambwiye ngo mufatishirize imbabura mama. Ahubwo mfite grand frere mu myaka mba mbona, ariko iyo bigeze mu mutwe mba mbona muruta mwana. Uranamuruta mwana. Atazi n'igihe kinini. Uzansuzugura, petit frere, urabizi. Se bwo mutangiye. Ni muri anniversaire, ni muri anniversaire man, ni muri anniversaire ndamukunda. Ese bebe, ubu ngubu uzindutse umpamagara? Reba, naraye nyita ku mwana, asa nta mukozi dufite, indimo hano ni njye yose. Reba, najye mureka no mu gitondo mwiruhukire. Nibure nawe uri hano, umusaza wawe ari ko mushatse nkamura, kandi ntibibaye rimwe, bibaye inshuro nyinshi. Mwumva izo nshingano zose zanjye ku mutwe. Musaza wawe si muba muri kumwe? Turi kumwe. Ari hehe? Njye simbizi. Nuko Ese ari mwebwe asaba uruhushya, ni njyewe? Nuko yabyutse. Ntabwo byose ikibazo kiri mu rugo kuba utabimenye ariwe wishinzwe. Habaye iki? Abana bawe barananiye, mujye murabikubwira, none reba aho bigeze, aho batekera ngo. Ndose utaraye mu rugo ko ndabona. Njye nta munsi nakubwira nti Kalisa, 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 aha mushiki we nguri akajya akavuga uba ari hehe? Ntambizi, ese njye nzabaza hano mbe n'umuntu Ari hehe? n'umurezi w'umwana. Uko mushatse mu mutume simubona, kandi nimwe muba mugomba kuba muzi amakuru ye. Ntakubwiye ukamuburanira ni ikirara. Chéri, ariko genda gake. Nese ubundi ntabwo yaraye hano? Ubizi ute ko ataraye mu nzu? Njyewe ndamushatse inzu yose ndamubura, no mu buriri bwe ntawe urimo. Wasanga agiye no muri siporo mu gitondo. Ubwo agiye muri siporo, ntuzi ko abyuka. Uriya rero amenyereye kumuburanira siporo. Nawe se ntizibaho? Wabonye akora siporo ryari? Ko yagiye ko Njye ntabwo mbizi, naryamye ninze ndi kwita ku mirimo ya hano. Mushake n'umukozi ejo. Reka nkubwire, chéri. Baby, bite? Njyewe ndaje mfate umwanzuro. Uraye neza? Okay. Dore nkaho ubuzanye umwana hano yumva dutongana, wabaye wamurekaga. Kwambyukije nawe akambyukaho. Reka rero mbabwire, chéri, njye ngiye gufata umwanzuro. Uyu muhungu wawe ahitemo kugenda, ntazangarukire mu rugo. Nawe ugiye kwirukana umwana wawe mu rugo, ibintu uba wapanze wabitekerejeho koko? Ako chéri, reka nkubwire. Ntabwo watwaye telefone se wamuhamagara ukumva aho aje? Telefone ye iri hehe? Wowe nta telefone ufite? Wowe wifate imyanzuro turangiye, wowe turagiye mu Oya. Do wamubonye? Kalisa, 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 enda hano. Papa wacu hano. Enda hano, uvuye, enda hano. Muranca muramvanga, aragiye se? Mwese ubu papa neza. Fanya hano, pfukama hano. Pfukama hano. Genda pfukama. Uvuye ukurikira. Uraye hehe? Uba hehe? Uba hehe? Nusimba. Ica, pfukama hano. Pfukama. Ubuse murashaka kumvise? Reka nicare ku neza. Pfukama hano. Reka njye ntabwo. Pfukama hano. Reka nicare. Pfukama hano, pfukama hano. Uvuye hehe? Gahunda yo kurata tuvugane, gahunda yo kurata. Uvuye hehe? Ndakubaza, uvuye hehe? Banzu ndekure nyine. Ujye kunanira wowe. Bapangayi ba nyir'ibyondo muradusazaye. Umupangayi, umupangayi, uri nyir'ibyondo yagusazaye.